bifuza ku cyemezo gifatwa gusa n'abantu bamwe hari abavuga ko namwe mudashaka ko muhura no ubushize mahoro yabandikiye urwanda kiravuga ati ikeneye ko muhura mukaganira icyo ni kinyoma muranga muravuga ati uburyo mwanditse mu rwanda ko tabwo none se amakosa administratif ntako suko bitwa kose rero numvise hariho bamwe muri twe ngo ingabo z'urundi ngo nabahutu aho baje kudukiza umwanzi w'abatutsi uje kutwica watumaze bo batutsi worejwe n'abandi batutsi so tuzafatwa hehe twereke tuyagabana rero zangabo z'urundi zaza zikavuga ati twebwe ico leta itubwira nico dukora nimba umuntu agize impungenge akavuga ati bagiye gukomeza muri ya gahunda ya leta yo kudatabara abanyamurenge yo kugabana inka yo gufatanya na mayimayi akagira impungenge avuga ati nubwicanyi bwa gatumba ya kabiri bubiye kuba ku uwo muntu ibyo ngibyo yo bitukirwa yo bihanirwa ko ama yabaye yo gutuma Kamasa kuja umishikirano muri Nairobi Kamasa ahagarariwe n'umunyamurenge kuva ryare hagarariye umutwe n'umuvugizi w'umutwe w'inyeshamba irenganiramo ibibazo byaza bikagira ingaruka ku munyamurenge ndetse nabo batutsi ariko ababifite iminyungu mu by'ukuri barahari kandi mu nyungu zabo si ukurengera uwo mututsi si ukurengera uwo munyamurenge ni inyungu zabo ndakeka abo utunga gatoki ni bamwe muri bari muri mahoro n'abari muri twirwaneho ndetse nawo wakomeje uvuga ngo bari muri guverinoma ya Congo kuba iri iwacu hakiri abanyamurenge batuye twabikesha twirwaneho ndetse n'amahoro kubera iki uvuga ngo abongabo ngo ntago bashaka amahoro kandi barara hanze batanga ubufasha mu gutabara abaturage barara hanze inzara yishe amaruka avuga ngo abongabo ntago bashaka umutekano zababitsi Imuhira TV gihari ibyo ni izi nindi nteruro iziyongera kuri CV ndumu Congo mani murenge ku mutima ndashaka mani ibyo ubona si byo gukina Shuti bavandimwe turabiyegereje nk'ibisanzwe iyi ni Mira TV katubashimira bakunzi muhira mwe mudasiba gukurikirana ibiganiro byacu muherereye hose namwe mudasiba kuduhamagara muduhe inama ndetse munaduha n'ibitekerezo tukaba tubashimiye rero tukaba tubiyegereje aho wabuherereye hose turakwiyegereje ku Mira TV uyu munsi rero turi muri studio aho turi kumwe n'umutumirwa tugiye kuganira dore ko ari umuntu ukurikiranira byinshi politike ibera mu karere ndetse by'umwihariko mu gihugu cyacu cya Congo ubwo rero niwe tugiye kuganira rero reka twibwire twinjira mu kiganiro murakoze ku mazina nkuko bisanzwe nitwa Joseph Bineza ntuye hano Edmonton Canada Alberta ndibaza mushama ke aro mwirondoro wanje ndibaza urakoze cyane hari hashize igihe kinini utadusura ku Imura TV mwaratwanze oya tubahoza ku mutima tubahoza ku mutima rwose ni imyanya yahanga y'ibihugu dore ko iyo bigeze no mu bihe by'ubukonje imyanya igenda igurushaho kuba mikeya ariko muzukuri igihe cyose muzukuri murabizi ko mudutumiye dufite akanya turitaba mpamvu rero uyu munsi twagerageje kugabanya imyanya y'ibyo twari dufite kugira ngo tubitabe mu butumire bwanyu rero mwakoze cyane urakoze cyane wintu nyine kurabibona gute irakaze tiyoroshe kuri bisanzwe iyo bigeze muri aya mezi gukonja bari bwinshi ndayindi choice nyine bukonje niko bimeze tumaze kubyakira rwose ya irakonje urakoze cyane uri umuyobozi w'abanyamurenge mituality bumwe muri Canada abanyamurenge mituality bunyine imeze gute abanyamuryango kabariyongera kabaragabanuka ibyifashe gute
Ya duhagaze neza nta kibazo. Ya ndibaza ko mu buryo bwose ntacyo umuntu yabinengaho. Urebye nta kibazo. Nta kibazo. Zirakomeje neza. Urakoze cyane. Uri umuntu ukurikiranira hafi politiki hayiberi iwacu ubu nyine byifashe gute duheruka ingabo z'u Burundi zamanutse muri Sud Kivu ubu nyine byaba byifashe gute ku mutekano muri Sud Kivu kuko duretse kubona ingabo z'u Burundi zisa nkaho bamwe batari kuzivuga bazifitiye amashaka abandi ati bagize neza kuri ubu ngubu zifashe gute mu byukuri kibazo kiri hari ya iwacu muri Congo kuko kuva na mbere mu mamo yose ntabwo abantu bigeze bagifata kimwe cyangwa bacumvaho kimwe bitewe nuko caje gifite amashami noneho aja gusanga ngo wari wivuze ati ingabo z'u Burundi ngoko muri kare ya gace k'iburasirazuba bwa Congo kabayemo imirwano n'intambara z'urudaca noneho aho usanze igihugu cyangwa se ubuyobozi bwa leta ya Congo bwiyambaza imwe mu bihugu basanga umuryango wa East Africa community then baza gusaba ubufasha kugira ngo bafatikanye kurinda umutekano by'umwihariko nk'uko bivuze mu gace katureba dutuyemo cyangwa se ubwoko bwacu ubonye murenge buhereyemo muri Sud Kivu haje kubaho igihe ingabo z'u Burundi ziza kufatanya na ku masezerano cyangwa se ubwumvikane bwa leta ya Congo kugira ngo zifashitikanye na leta yacu guhashya imitwe yitwaje intwaro itandukanye dore ko ari myinshi so ni muri urwo rwego nyuma yaho zihagereye nanone kwa kutavuga rumwe no kutumva ikibazo kimwe bikomeza kwiyongera bamwe muri twe ubwoko bwacu batangira gutunga gatoki ingabo z'u Burundi zije mu mahoro cyangwa se kubungabunga umutekano mu bufatanye n'ingabo za Congo cyangwa se igihugu cya Congo hazaho no kuzitwerera andi mazina yo guhohotera abaturage ndetse ntibyagarukiye aho usanga noneho bashiraho n'izindi mvugo zuko zaje zifite gahunda mu mugambi wo gukora genocide ibyo byose byagiye biba ariko nanone ni kwa kundi ko kutumva ikibazo no kutamenya ikibazo ko giteye ndetse waje gusanga sinaho gusa ugasanga ko barabivuga mu nyungu zitari n'izabo aho usanga genocide batwerera y'abanyamurenge muri Congo by'umwihariko muri Kivu ya Majepfo basanga ko barayitwerera ingabo z'u Burundi zaje kumugaragaro kufatanya na leta ya Congo kugira ngo zirusheho guhashya imitwe yitwaje ibirwanisho ariko mu mamo genocide yari igize iminsi ikorwa cyangwa se yateguwe nabo boherejwe n'izo ngabo cyangwa se iyo mitwe yindi mu yandi magambo mwagiye mwumva imitwe yari itabara za mayimayi kutumba izo ngo ibahagarare nayo kutumba ibyo byose mwagiye muzumva kandi nabwo bwicanyi cyangwa se iyo genocide yatangiye ibikorerwa abanyamurenge so muri ico gihe habaho uhindura imvugo bitewe n'inyungu zaba bashaka gutwikira ugasanga babyitiriye indi nyito cyangwa se babyitiriye abandi bihindutse bya genocide iri gukorwa n'ingabo za leta y'u Burundi ku banyamurenge muri Congo urakoze wirengagije abo bita abatutsi muri rusange muri Congo ariko
mugace kiwacu rero naho ibyo bibazo zagiye bigosanga ndi tubantu tubivugaho rumwe bitewe n'indore gwabantu abantu babireberamo itandukanye ni muri ubwo rwego nibaza ko kuri none muzukuri aho izo ngabo zahagereye zatangiriye kuri umutekano mu bice za Ruramba indondo dufite ibihamya zatanze rwose umutekano naho zigeze no mu Minembwe mu bice rwose nibaza ko nta kibazo cy'izo ngabo zateje nubu duhamya neza ko agateka kazo n'ubufatanye bw'ingabo za Kongo muzukuri hari icyizere kuko mugambi wazo muzukuri ni wa wundi wo guhashya za ya mitwe yitwaje ibiwanisho yazahaje ubwoko bw'abanyamurenge muri kare ya karere ni muri urwo rwego rwose navuga ko kuri none nubwo iyo mitwe yitwaje ibiwanisho tarashira idatuje ikomeje gukomeza bya bikorwa byayo nejo bundi numvise ko habayeho gusana aho bahanganye kandi ariko bari gusanga ni ya mitwe none itarumvise yampamagazi yo gushira ibirwanisho hasi kugira ngo batanga amahoro kuko nta na rimwe bigeze bifuza ko amahoro agaragara hari muri kariya karere k'iwacu. Urakoze cyane. Hariho ikintu usana n'uwagikomojeho ngo ni kurya abantu batabona ikintu nyine kimwe. Niki gituma buno bwicanyi bumaze imyaka 7 ariko tukaba kugezana n'ubu ngubu tutacumba kimwe kuko bamwe bavuga ati bantu baje kudukorera genocide. Abandi ati abangaba n'abatabazi kubera iki kugeza maginga ngaya tutaramenya cyangwa se twumva gutandukanya ikibazo kino ntambara cy'ubwicanyi imyaka mu by'ukuri baye myinshi nk'uko wari ubivuze kandi ikibazo ntitukibona kimwe ntitucumva kimwe uburemere ntitubugiha kimwe mu buryo bumwe navuga ko mu by'ukuri bigaragara bituruka mu nyungu zitandukanye abantu babifitemo harabifuza ko igihugu cyacu kirangwa n'amahoro by'umwihariko no mu karere tuyemo abantu batekana ariko kandi waje gusanga hari n'ikindi gice kigaragara mu bwoko bwacu batigeze bifuza yuko mu by'ukuri hariya hagaragara amahoro cyangwa se umutekano uti kubera iki biva mu nyungu z'abamwe mu by'ukuri duhore tuvuga iteka babaye muri iriya leta ya Kongo bamwe n'ububakirimo bahora bavuganira inyungu zo hanze y'igihugu cyabo so abantu bagerageza gutunga agatoki uburyo batandaraje mu bibazo by'iwacu batamesa rumwe icyo kikaba ikibazo abantu bagatangira kumva kuko abantu bavuze ibitavugwa n'ibidakorwa kubera kuko ni ibintu zabaye nk'umuco yuko ari abantu bamwe bakoze muri ya leta mu nzego zo hejuru za politike iteka batumva ko batanengwa batemera kunengwa bateremera rwose yuko hari undi wovuga ibibazo bibera mu karere k'iwacu z'umwihariko no ku gihugu ugasanga rero kino kibazo cy'icumva kimwe ntitukibona kimwe kubera kuko hari uruhare rukomeye bari navuga ngo n'abanyapolitike bashizemo bashoye imbaraga zo kuducamo ubwacu baducamo ubwoko bagaragaza ibice bitewe n'uko bashaka ko inyungu zabo zihoraho zitava mu zo bifuza kugeraho mbese umuntu yavuga ko mu ncamake ko inyungu zabo ntabwo bifuza ko ruzikora kuko ni ikintu basa n'ababibye kandi bifuza guhora babona umusaruro igihe cyose so icyo rero ntitukiboneho kimwe abavuze yuko hari abagurisha ubwoko mu nyungu zabo ndetse no mu nyungu z'abanyamahanga kuko usanga biriya bibazo byacu bifite n'andi mashami atari na y'abantu bari iwacu gusa cyangwa se abari muri leta ya Kongo
ugasanga nanone harimo n'utundi tuboko usanga tuva hanze y'igihugu cyacu usanga dushirwamo ufasha imbaraga nyinshi kugira ngo umutekano komeze wangizwe muri kare ya karere kiwacu z'umwihariko iwacu tuvuka murenge kuko nabivuze murakoze ndibaza kuko ni iyo mpamvu usanga rero tutabivugaho kimwe tutabyumvaho kimwe imyaka ikabigeze kuri iyi ngiyi hafi irindwi irenga ikibazo kikiri cya kindi kuko bamwe ntibifuza ko kintu kibazo gikemuka ntibifuza ko amahoro agaruka kuko ubibona abo bantu rero mu myaka yahozeho bakiri ku ngoma nibaza ko yari babaniye neza navuga wenda mu yandi magambo ko kigihe cha Perezida Kabila abantu navuga bari basana bari kwibere icyo gihe ntabwo wigeze ubona batunga gatoki ibibazo biri kubera muri kiriya gihugu kubera iki bari batekanye bari inyungu zabo zari ku zagerwagaho uko babyifuza ariko aho bazisheganyije niho bahagurukira kwenyegeza umuriro kugira ngo umuriro waki wabo imvururu umutekano muke ukomeze reka wenda aho ngatuze kuhagaruka hari ikintu abantu baza bamaze gushira abantu muri confusion reka wenda ngerageze kuba specific kugira wenda abantu barusheho kumva abantu bazavuga ati Banyamulenge mituwaliti ubumwe mwebwe mushigikiye leta kandi leta ariyo yatumaze kumurarwanira inyungu babahaye leta ya Kinshasa ya Kisegeti murakorana nibyo mukora ni ku nyungu za leta ya Kisegeti kugira ngo mugirire ubwoko bw'Abanyamulenge nabi ku rundi ruhande wenda namwe ati bamahoro tikabarakoreshwa na leta ya Kigali ku nyungu zabo kugira ngo batoteze ubwoko cyangwa se ubwoko bugume bwicwe abaturage bazafata hehe bazabinyo ukuri kuri he buri wese akwiye kurebesha amaso navuga ngo ukuri ntabwo ibyo byosigiye cyose gupfundikirwa ngo bikunde kandi abantu bose ni bakuru barareba inkomoko z'ikibazo barareba bakamenya ibipfa n'ibikira ntabwo wobesha abantu imyaka irenga n'itanu ikagera mu icumi biga ngo bikunde dufite abantu bareba ibintu kure bumva bakoresha imvugo ngo ntitwiteranya mu bwoko bwacu hakaba abandi bavuga ibintu mazina bavuga ikibazo uko giteye naho kiva n'inkomoko zacu hakaba rero n'ikindi gice naco kinyomoza kwa kuri bagahora bavuga yuko ibibazo biri kuri leta ya Kongo ariyo yabizanye kandi mu mbaraga no bushozi bwayo ifite igaragaza uko ishoboye kuri none kugira ngo habeho uruhare rwayo rwo kugarura agateka k'umutekano ku banyagihugu mu by'ukuri ugasanga imizigo y'ibibazo cyangwa se impfu zose intambara zose ziba ugasanga nizo niho bayegeka so rero uruvuze uti nka Banyamulenge mutuality ati mwebwe babegeka kuri leta ya Kongo muri twebwe nta ukorera leta turi hano tutuye hano ariko titubujijwe kuvuga kubibazo tubona uko biteye tuzi tubona imvoni imvano y'inkomoko yazo naho biva naho bigana so ibyo rero abantu bagerageje gutanga umusanzu uko babona ibibazo biri wacu n'ingaruka bigira ku bwoko bwacu aho rero niho usanga batwerera mituality Banyamulenge mituality kuri iki kuri ya leta ya Kongo kandi nkugabo abayikorera barahari bayirimo so uruhare rwacu rwo kuvuga nibaza ko ntacakirimo uruhare rwacu rwo kuvuga uko tubona ibintu nibaza ko ntakosa ririmo rwose
ntibivuye impamvu yo kuvuga ngo dutwerewe gukorera leta ya Kongo uyikorera ari mu gihugu barahari turabazi bene wacu bari mu gihugu bakorera leta ya Kongo barahari kandi banahembwa iyo bavuga ngo leta ya Kongo kiratwica kandi hari nibihamya byinshi bigaragaza ko leta ya Kongo ifite uruhare mu kwica abanyamurenge mwamara mwebwe mukavuga ko leta ya Kongo nta kibazo ifite imvugo bakoresha mu rwego ngo leta ya Kongo kirica abanyamurenge no buryo bwo kugeneraliza cyangwa se gufata ibintu muri rusange sukwivugira cyangwa se ngo umuntu agerageze wenda yirengagize amakosa akorwa muri ya leta akorwa mu gihugu cyose amakosa akozwa y'impfu zikorerwa muri iwacu dukomoka imurenge cyangwa se by'umwihariko no kubwoko tuvukamo bene wacu arakorwa mu zindi ntara hariho abandi bapfa ariko iyo uja kumva abantu babasible bakavuga ngo leta ya Kongo ihagurukiye abanyamurenge iyo mvugo harige nje ntemeranya n'abantu bakora muri ubwo buryo reka ngo urugero uhereye mu murwa wa Kongo mu byukuri sinzi ko notanga effective mu bari w'abanyamurenge batuyeyo kandi bari muri leta b'abanyamurenge mugabo bari no muri zo mpande zibice wa uvuga umuntu yavuga ngo na matandansi atandukanye barahari bose barahatuye harabakora imirimo yabo hari nabakorera leta ese izo mpfu zisigabo ngabo zikaza bakumva ko iyo genocide hayikorerwa abanyamurenge ikabahera mu minembwe igasiga abanyamurenge bari Bukavu igasiga abanyamurenge bari Buvira igasiga abanyamurenge bari muri mu murwa wa Kinshasa iyo mwumvise iyo mvugo mu wamwumva koko ifite ireme none wowe amakosa araba koko umunyamurenga akicwa ariko iyo mbo shize mu rusange ngo genocide kirakorwa na leta ya Kongo cyangwa se leta ya Kongo kirakora izo mvu no buryo bwo kurengera amakosa akorwa cyangwa se impfu zigenda zibaho mu zukuri ziba zikorwa nabamwe iriya leta ifitemo abantu baguzwe ba babaheza ngo ni bakora uyo mugambi wivangura kandi nabwo babitwerewe nibihugu by'abaturanye kugira ngo bangishe abaturage biri ya leta ya Kongo bagaragaza ubu bwiri ya leta ibyo birazwi byagiye binagaragara abagiye banakora izo propaganda zose benshi bamaze gufatwa barafunzwe bagiye bakora ibyo bikorwa mu rwego rwo kugira ngo iriya leta ihagarariwe na Perezida Tshisekedi yangwe yamaganwe isigwe rwose urubwa kugira ngo bagaragaze kwita itigeze ikunda abanyamurenge n'andi moko kandi mu mvugo ze rwose z'umuyobozi wa leta ya Kongo agaragaza rwose ko ico kintu anenga ivangura ahamagarira abaturage bose kubana mu mahoro izo mvugo nayo ma speech mwagiye muyumva ahamagarira abaturage nabantu bose bakora ibyo bikorwa byo gufata cyangwa se kuvangura abantu iyo segregation gusange ko barakora iyo vangura arabyamagana hanyuma iyo abyamagana tukabona abantu bahohotewe b'abanyamurenge ndetse n'abatutsi ababikoze ntibakurikiranwe uko nguko nuko byamagana cyangwa se ahubwo bari none se wambwira ko abatutsi ari bo bapfa muri kiragi ubonyine cyangwa se abanyamurenge nubwo wenda abandi bapfa ariko tubabaho uko bahuse wigeze kubona vuba hangaha abantu baterwa ibisasu mu ikanisa ngira ngo barabibonye abantu barapfa hari nta munyamurenge wari numwe wari barimo so iriya ni ntuze ubu ngubu biravugwa ko hari iri ari abanyamurenge bari bagenderewe kare agace ntabanyamurenge bagatuwemo so hafi kanisa ishengero ryose ryari ryuzuye abantu ibice by'imibiri bicibwamo n'ibisasu batewemo so uwo ni umunyamurenge uwo ni umutuzi bari n'abakongomani muri rusange kimwe n'ibibazo bitubaho nk'abanyamurenge nawe batuzi izo mvugo rero nibaza ko ari rwa rwego
abantu bagenda bahembera wo gushaka kugaragaza ishusho yego abantu bose buriteka bahora bitera birozaho cyangwa se ugasanga ibibazo ko barabifata bakabiterera ku bandi babyitirira animoko nabandi nabo bakabibatera uyu munsi abanyamurenge ko barategwa iki ko baraterwa iyo mijugujugu ko bateza ibibazo muri kirya gica Kongo nabanyamurenge harimo bamwe bafite uruhare mu bibazo bibera hari iwacu byimfu zitandukanye ziri kubera muri kirya gihugu abo wovuga ko ico kibazo ari cy'abatuzi ari cy'abanyamurenge no mu minembwe byonyine ku rugero rufatika impfu zirenga 10 iteka nje mporangarukaho izo mfu zakozwe na niyo leta no usanga ni ya mvugo yo gushaka kudramatiza ibibazo kandi imitwe yitwaje intwaro irimo ni yabanyamurenge urwo ni urugero reka mbivuge gutyo tuzatuvuga ibintu mu mazina urugero katwirwaneho bose umutwe batwerera abanyamurenge bose mugabongera ngo nawe usanga bagushiramo ngo uritwirwaneho n'umuryango wawe ibyo wo byemera kandi umutwe w'iyo twirwaneho urahari n'uburahangana na leta nejo ahavuba numvise ko baje gushotora leta kuko bageze iminsi babikora ariko baje kumva ngo nabadefanda inyungu ziki z'abaturage nabadefanda umutekano w'abaturage totali ni mu buryo bw'ikinyoma buriroga Wenda icyo kintu turaza kukigaruka wenda Imana ni dushoboza. Ubushize twabonye urwandiko mwanditse ngo rugenewe abanyamurenge ndetse n'abakongomani bose muri rusange. Mvuga ko mwamaganye abantu runaka cyangwa se groupe z'abantu bari kurwanya gahunda ya leta mu kuzana amahoro. Ubwo mwashaka kuvuga ni bande ba bari kurwanya leta cyangwa se bande badashikiye ko leta izana amahoro. Ni muri ya mvugo imwe twahoze tuvuga aho wagiye wumva bamwe muri twe mu bwoko bwacu bahaguruka ngo leta y'u Burundi ingabo z'u Burundi zaje gukora genocide ukumva ni mvugo noneho bakoresha ngo gatumba ya kabiri ngo igiye kuba mu minembwe waje gusanga naho ngaho twaje kuboneraho umwanya wo kuvuga ibibazo uko biri mu mazina hari hagize iminsi hakorwa amanama agakoreshwa abaturage mu minembwe iwacu dukomoka bagahamagara abashefu bakabakoresha amanama bagaragaza yuko ububi bwa leta ibarindiye umutekano barimo tushaka kugaragaza uruhare rwacu mu by'ukuri no kugaragaza ikibazo uko kimeze tunenga abo bantu bafata umwanya wo gukoresha amanama abaturage n'abamwe mu bayobozi b'abashefu mu karere bawumvisa yuko bagomba kwigumura kutumvikana na leta barimo so sinibaza sinzi iyo leta yindi bifuza kugandukira uretse leta barimo ibayoboye itegetse igihugu so nkibaza ko kuvuga ico kibazo mu zukuri twabonye hari kurengera abantu barafata umwanya bakora amanama ibiganiro social media ibizo zarabaye tufata umwanya wo kugaragaza uruhare rwacu kuko uvuga ngo iki kintu sico natoki turabamagana kuko twabonaga ari ikintu kico kitari cyo kwihanganirwa cyari binyoma mu zukuri zari binyoma bigize umuntu ugize impungenge akavuga ati tuzi ibyo abanyamurenge baboneye i Burundi hariho mu gatumba tuzi ibyo leta ya Kongo twagiye tubona ifatanya na Mayimayi banyaga inka leta ya Kongo ntizigarure kandi ifite ubwo bushobozi ndetse n'amatungo bayagabana rero zangabo z'u Burundi zaza zikavuga ati twebwe icyo leta itubwira nico dukora nimba umuntu agize impungenge ngakavuga ati bagiye gukomeza muri ya gahunda ya leta yo kutatabara abanyamurenge yo kugabana inka yo gufatanya na Mayimayi akagira impungenge ngavuga ati
n'ubwicanyi bwa gatumba ya kabiri bugiye kuba ku uwo munsi byo ngibyo yo yo bitukirwa yo bihanirwa ku uburyo bivugwamo ubirebye bya bifite indi shusho bashaka gutwikira muri icyo gihe cyangwa se muri bihe turimo ubwicanyi bwarabaye yaba ari yo masakre yabaye gatumba turayemera pe kandi yatutwaye abantu bibabaje ariko ibyo byabaye mu gihe imitwe yari muri kare agace kiwacu aho iza gukorera masakre hariya ku butaka bw'u Burundi gatumba amasezerano nibaza ko yari imitwe y'inyeshamba ariko kuri none ingabo z'u Burundi zitwererwa amazina yuko zije gukora genocide ku mugaragaro zaje ku manywa y'ihangu kandi ku masezerano y'igihugu kindi n'ibihugu zo mu karere k'iburasirazuba aho bafashe umugambi wo kugira ngo bahashye imitwe so waje kureba izo mvugo rero waruvuze ngo impungenge impungenge uno munsi ntizabaye gihe Red Tabara yambuka kujaga gukora iryo tsembatsemba kandi Red Tabara ntirahava iracyari hariya bya bikorwa byayo n'uyu munsi biracakorwa ifatanyije nizo mayimayi ndetse n'iriya mitwe yindi iva hanze y'igihugu ariko abo ngabo waruvuze ati bagize impungenge na Red Tabara barayamaganye kuva ikigenda uzotegerure uburyo yamaganwa uburyo yamaganwa n'uburyo bayitunga bavuga ikibazo cyayo no mu mavu n'amavuko iri ya Red Tabara niyo ifite intandaro mu bibazo siwacu nabayitumye kubibazo by'impfu ziri kubera hariya gusenyerwa kwangazwa uriya mutwe wa Red Tabara mu bufatanye n'izindi mayimayi zahawe inkunga zirashigikirwa kugira ngo ubwoko bwacu buhagirire ibibazo buzahare amapfa yo kutabona kurandurirwa imirima no gutwikirwa n'amazu amatungo yabo arambwa so izo mpungenge ubona niho nakubwiye ngo sizini mpungenge nizambuwe zimwe usanga batwikira cyangwa se baja ku ruhande rwa abantu bifuza intambara ba bantu batifuza amahoro abaza baje gutabara cyangwa se kugarura amahoro bababona mu ishusho bashaka kubagaragaza kubasiga cyaceyi cy'intambara cy'impfu cya genocide kubera iki kubera kuko nibyo bifuza ntiyifuza ko hari haba amahoro tibifuza ko dutekana so rero impungenge z'abaturage bajari ugosanga ko uravuga ngo dufite impungenge za zihari zatangiye kuva muri 2016 kugeza uno munsi si byago zaireya mitwe ituzahaje zisanzweho zisanzwe ntabwo izo mpungenge zije none ntabwo ari none zije ahubwo nibaza ko hakagombye kubaho ubwo ikizere cyo kubona gateka kamahoro kubera iki hariho ubufatanye bw'izo ngabo zifite gahunda mu mugambi wazo kugarura amahoro cyangwa se guhasha imitwe itifuza ko igihugu gitekana iyo uvuga ngo abatifuza ko igihugu gitekana abo ngabo uvuga barara hanze bacunze umutekano abo ngabo uvuga kuba hakiriho n'abanyamurenge hariya nabo ngabo havuga wenda reka mbivuge gutyo wenda ndakeka bo utunga gatoki ni bamwe muri bari muri mahoro n'abari muri twirwaneho ndetse nabo wakomeje uvuga ngo bari muri guverinoma ya Congo kuba iri iwacu hakiri abanyamurenge batuye twabikesha twirwaneho ndetse n'amahoro kubera iki uvuga ngo abo ngabo ngo ntago bashaka amahoro kandi barara hanze batanga ubufasha mu gutabara abaturage barara hanze inzara yishe bamara kuvuga ngo abo ngabo ntago bashaka umutekano
zaba bisekeje kumva mvuga yuko abanyamurenge birashoboka kuba bakiri hariya bikesha twirwana aho baruvuze ndetse n'iryo shyirahamwe rya moro rwose sintemeranye nabyo rwose uruhare rwa twirwaneho n'uruhare rw'iryo shyirahamwe rya mahoro mu bibazo biri hariya nje haraho ntemeranya n'ubwo buryo wari uvuze kuko iteka ngize iminsi nje ngaruka ku kibazo cy'abaturage b'abanyamurenge benshi batari bake pe bamaze kuhasiga ubuzima hariya tuzi dufite ibihamya neza batishwe n'iyo leta batishwe n'abandi waje gusanga uruhare mu by'ukuri nabo bitwa ngo niwo wari uvuze ngo barengera abanyamurenge kuba bakiri hariya benshi bagiye bazira abo muvuze ngo abanyamurenge bakesha kuba bakiri hariya no ntabwo ari bo ahubwo se wavuze ngo kuba abanyamurenge bagituye hariya kimwe n'abandi baturage bose ba Kongo Leta itaza kubigiramo ubushake kubirukwana ni umwanya umwe ndavuga uretse Imana na Leta nyuma yazo kugira ngo umuntu ature ku butaka bw'iriya Leta ni wabigereranya ute none kuba uturere twinshi cyangwa se imihana myinshi yarasengwe ni Leta yabuze ubwo bushobozi iragerageza mu buryo bwayo mu bushobozi bwayo kugara umutekano ariko kubera yuko dufite abatifuza wa mutekano kandi bamwe bakorera iya leta bava muri iyo leta bakaza kuvuganira inyungu z'ibindi bihugu ibyo umva ko iyo leta uwo mutekano waboneka gute mu gihara abagerageza niko kuvuga mu yandi magambo ubyutse uhinga umurima ugatera imbuto ejo hakaza undi wabonye ko wabivuze za mbuto akagenda arimbura arandura za mbuto wateye wo kumva ko wategereza ko uzabona umusaruro wa murima wabivuze ngaho tanga umufano wenda abantu barushaho kumva iyo uvuga ngo hari uwateye imbuto azirandura wenda bashobora kudasobanukirwa icyo ushatse kuvuga duhereza umufano ati reba leta yagerageje kugira gutya abangaba baraza barabyitambika cyangwa se baburizamo ya urugero no guha urareba umutekano hariya reka nishake focusing kuri kare gace kiwacu konyine ka Minembwe hari ingabo za leta hari na leta iyo uja kumva ukumva za ngabo za leta zifuza kureba uburyo zirinda umutekano wa kare gace hagahaguruka bamwe muri ya mitwe bavuga ngo ntimwemerewe ngabo za leta ntimwemerewe kugera aha ntimwemerewe kurinda umutekano agace kanyu nakahe no kuvuga ngo hari agace ka leta na mu yandi magambo hari indi leta yaje iri muri indi leta ariko baba bafite impamvu izihe mpamvu kubera ko igihe leta yari hari bamayimaye babona uburyo baza bagatwara amatungo y'abaturage ndetse bakabona n'uburyo bica abantu kandi byitwa ko leta ihari kuba bahari zarashize abo ngabo bavuga ngo bimira leta kuja kurinda umutekano ahubwo bibaze bivuga ngo ni izindi nyungu baba bagira ute babitwikira bahishira ikizihe ubwo ngo ibyo byose ubona bifite izindi andi mashami leta nibishaka kuja gukurikira izo red tabara hariho abafitanye ama connection izo red tabara niyo mitwe yindi iva mu bindi bihugu yazamaye imana so noneho babantu bo mu bwoko bwacu bitirira abanyamurenge bose kuba twirwaneho ku ngufu batari nayo kandi biyemerera ko ari umutwe witwaje intwaro kumugaragara ku manywa y'ihangu abo uza gusanga mu by'ukuri nico leta yagerageje kugira gute
mzite muri wa muri yanzira yo kuvuga ngo nuko kubiba imbuto bagaruka baza kugura gute gusenya cyangwa se kurandura nizo mbuto zabibwe niyo leta so uravuga ko icyo kintu kitagaragara naguhaye abo baraza guhungabanya umutekano w'abaturage bene wabo amplisi bakaza guterera ya leta mu baturage bene wabo hano byarabaye aho hirya mu kundondo baranabyihamiriza ba ya wa mutwe ngo twirwana iza gutera leta ikawutera igaterera mu baturage gutega zambushe mu muhana w'abaturage so intambara nibera mu muhana w'abaturage ingaruka ziraba kuri bande ziraba kuri babandi cyangwa ziraba ku bavyeyi n'abana muri wa muri ya muri wa muhana so ni muri urwo rwego bamwe bagerageza kubiba imbuto zo gushakisha uko zashoboka kugira abantu babane mu mahoro ariko abane ntibabyifuza so hari uburyo bwabayeho bwo kugerageza kugira ngo ari amoko avugane abane mu mahoro babagerageze kugira ibiganiro akaba abandi babigira mu ruhare nayo bivuze nkayo yoshiramwe yamaho ligerageza gukoresha uko bushoboye kuko batifuza ko bagirana ibiganiro n'andi moko baturanye izo zabayeho twaranabivuze no mu nyandiko y'ubushize batifuza yuko bagirana ibiganiro batanabana so ikibazo rero kizingi yaho nuko batifuza umutekano uba ku baturage kubera iki za nyungu twagaragaje zigaragara yuko hari abantu bafite inyungu kandi iteka batifuza yuko za nyungu zabo zifwa kurangira gutyo kuko niho bakamiye so ibyo rero abandi bakagendera muri ico kigari kisanga yuko bumviswa yuko akarengane nakabanyamurenge oro inyungu zifitwe n'abantu bake ariko abandi bakagenda mu nduru n'urusaku kabanyamurenge turashize yakiyongeraho n'ico kintu ngo abatuzi turashize ese uremera ibintu dushire mu gaciro uremera ko mu turere tumaze gusenyuka iriya iwacu leta ibifite mu ruhare simbyemera okay uremera ko mu turere tumaze gusenyuka ko bamwe mu bayobozi bari mu gisoda cya leta bafite mu ruhare na niba abandi barangwa babwirwa hano makosa niba wibutse ko igihe bwigeze kuba nigeze kuba urugero rufatika ko muri iriya leta yabayemo abantu bayinjiyemo rwihishwa kandi mu buryo bwashyizwemo imbaraga dore ko natangiye mu kibazo nkwereka yuko iyi leta iriho yaje isanga hari indi leta yubatse inzego mu buryo butandukanye dafata munsi umwe cyangwa ibiri ngo byabibazo bikosoke kandi byari byarabaye umuco kwicwa kw'abaturage bagapfa bagashira byari umuco ariko leta kubera ko ijeho n'umuntu udakenewe utifuzwa n'abamwe muri ba bandu bacu kuko bahatakarije inyungu zabo kibaye ikibazo niko kugaragaza amakosa yayo kandi batigeze bagaragaza igihe bari muri ya leta yuwari uyoboye mu nyungu zawo bifuzaga ntawe bashyeganye uyu ni leta ya Kabila uvuga yes of course niko byari bimeze abo bose ntawigeze atunga leta ngo avuge ngo perezida Kabila dore ibibazo aya ni amakosa ubwoko bwacu burashize kubera iki bari ku meza aho basangira inyungu zabo bamerewe neza ariko uyu munsi kubera ko wahagiye agenda agaragaza amakosa y'ibibazo bigize imyaka arandura umuzi wabamwe waruvuze nari nshaka gusubiza kuri kibazo bari muri ya leta baseseyemo babaye infiltre haba mu nzego zose mu ngabo mu nzego za politike abo bose bari bahari ku nyungu zabo ku giti cyabo ndetse n'inyungu ziki ni usanga uje gusanga harimo n'inyungu z'ibihugu z'abaturanyi uno munsi usanga hari ishusho wenda umuntu yaza nawe ukomozaho ishusho itwererwa
munsi ngo genocide tutumbi tutumba ku ngo mu gihugu iyo genocide leta itareba cyangwa asaba ibindi bihugu bitareba ariko igasaga sanga kira kira tungwa na gato kini gihugu kimwe gusa so izo rero nizanyungu bivuze ngo muzukuri amakosa arahari yarakozwe kandi karagenda kosorwa zafashe imyaka ni ibintu byari bigize imyaka so iyo uvuga ati bamwe mu ba politisiye cyangwa se mu bayobozi bavuze ko begereye president Antoine Kisegitora amubwira bamusobanura ikibazo kiri iwacu si rimwe si kabiri bahura bakamusobanura ikibazo kiri iwacu agere muri Sud Kivu ati iriya ni intambara y'abahinzi n'aborozi mu rwego rwo kuyiha agaciro gakeya niko nabwa no kutabiha agaciro so, aho ngaho ntiwavuga ko leta ifite mu ruhare babandi babifite minyungu ni basobanura mpico kibazo muri ubwo buryo ariko niko yavuze kubera iki kubera ku bwabo ibo bashaka kugaragaza ikibazo uko kimeze kuko ikibazo kiri iwacu ari icamoko babanye nabi abahinzi n'abandi n'aborozi ni usanga ejo makosa kuko baza no warabibonye n'ejo bundi baja kureba umukuru w'igihugu ugasanga ikibazo ntikigiye mu izina ryacu ko baracitirira ubwoko runaka ko ari bwo burengana mu gihugu kirimo ibibazo amoko arenga magana ariko ugasanga ko barasibla kuko batutsi urarengana bien sûr hariho abapfa no ushaka kuvuga ko uburyo umunyamurenge arengana muri Sud Kivu aricyo kimwe n'abandi uburyo barengana ni ukuvuga ngo tiwemera ko mayimaya irimo abapfurero irimo ababembe irimo abanyitu bose bakoraniye umunyamurenge ibyo ntuzemera none se uyu munsi wambwira ko ndayandi moka pfariya ari muri abo babembe n'abapfurero bashobora kuba bapfa wenda nyine baricwa n'abandi tuvuge wenda na bagenzi babo cyangwa se bisanzwe icyo narimbajeje muri ayo moko ariko nubwo wenda umushapfu tibivuze ko umunyamurenge umubembe umunyintu bose bateraniye mu kwicumusha ariko hari iwacu ayo moko hafi yose bateraniye mu kwica umunyamurenge cyangwa se mu kwirukana umunyamurenge gukoranira umunyamurenge ukavuga ngo andi moko arafatanyije ibyo rero ni muri za nyungu zaba abandi batifuza kuko baziko niba sibla ubwo kwa nyamurenge ndeze niba tunga gatoki abandi batutsi bari muri abatutsi bari muri Nord Kivu n'ahandi baziko icyo kintu cyumvikana cyane kuko babirefera nubundi ngo kuri genocide yabaye hehe yabaye mu bihugu z'abaturanyi cyo turaza kugarukaho kikaza rero kigahabwa indi ampulere uno munsi ihagurukije abantu genocide kiratutumba ya siraturuka kiraterwa nabandi kirakorwa nabandi daboro so ayo moko rero guhaguruka ni wa mukutu ugira ufatuka ugashirwa mu mitekereze y'abantu ideology kugira ngo habe ikintu kigaragara motif ituma ba bantu nyamuke baba sible kwa richo kibazo bariho banyiri kibazo takibazo biri hari intamba muri kare karere kiwacu ni bibazo byaguse nubwo bize bikaffect umunyamurenge kandi bamutwerera amazina yuko ari umunyamahanga sibyo rero je mbibona muri yo shusho mu rwego kugira ngo ababifitemo inyungu bazigereho kuko bashaka kurira ku izina ry'umunyamurenge kuko zabaye no mu myaka yagitambuka umunyamurenge intambara zaba hariya zose zikaza zitwirikiriwe ziza zifite ishusho yiki yo kurwanira umunyamurenge zize ari z'umunyamurenge kandi koko waje gusanga rien siko bimeze so kibaza ko muzukuri ikibazo kiriya kiriko MP complexe mu bundi buryo umuntu atavuga ngo ni kibazo urebera mu ishusho y'umunyamurenge ni uhora birevye
uzabyumva no muri imisi urabibona ko birafata indi shusho bigeze naho bagaragaza kwa karere ka ko kiburasirazuba bwa Kongo ahubwo ari ubutaka bwanyazwe ku bindi bihugu so urumva ico kintu ni kibazo kirimo inzinga aho sanga munyamurenga birenganiramo ibibazo byaza bikagira ingaruka ku munyamurenge ndetse naho batutsi ariko ababifitemo inyungu mu byukuri barahari barahari kandi mu nyungu zabo su kurengera uwo mututsi su kurengera uwo munyamurenge ni inyungu zabo bwite so muri usanga ikibazo nuko giteye nibaza ko no kihagararaho muri ubwo buryo kuko ikibazo atari impfuzo umututsi cyangwa se atari ugutabara ki umututsi urengana hariya no siko bimeze urakoze cyane abavandimwe rero turakomeje ni kiganiro cyacu mu rwandiko rwanyu mwavuze ati muramagana Mahoro Peace Association mu gukangurira abantu kwifatanya na twirwaneho kubera iki mwumva kandi umunyamurenge wese ahari agomba kwirwanaho umunyamurenge wese ari kwirwanaho ati mwe muramagana ko Mahoro Peace Association yita cyangwa se ifata abanyamurenge bose ko ritwirwaneho oh twirwaneho ntabwo ari navuga ko ari umunyamurenge no kandi umunyamurenge ari we uri kuri none se hari inama yabaye yo gutuma Kamasa kuja mu mishikirano muri Nairobi Kamasa ahagarariwe n'umunyamurenge kuva ryare hagarariye umutwe umuvugizi w'umutwe w'inyeshamba tabwo ari umuvugizi w'abanyamurenge so iyo urebye uri ya mutwe witwa kuri twiwaneho kuri none n'indi mitwe iri hariya yagiye iseruka mu biganiro byo kugira ngo barebe ko iyo mitwe yashira intwaro hasi tabwo yagiye mu izina ry'abanyamurenge yagiye mu izina ryabo bwite ku mpamvu zabo situmye bari hariya so iyo rero abantu bafata ishusho bakayitirira abanyamurenge muri rusange ubwoko bakawufata bakabashira bakabushira mu ishusho mu gatebo kamwe ko kwitwa ngo ni umutwe witwaje intwaro no kuvuga ngo nubwo ko abanyamurenge bubaye rebere ku gihugu siko bimeze so kwamagana icyo kintu ni mu rwego rwo kurwanya yuko ubwoko bushirwa mu kaga kubera yuko ntabwo uno munsi twese naho uri n'umunyamurenge wese ahari ari umuntu kwe witwaje intwaro ibirwanisho none umunyamurenge araja mu kaga kubera ko ari kwirwanaho yemere batega amajosti no ndumifate muri yo sanse bifate ko umuturage wirwanaho arahari ariko umutwe witwaje intwaro ntandukanye ibintu na mbere kose no mumamo twirwanaho yahozeho abaturage bagaza birwa bagataha mu mazu yabo bagahangana na abanzi bagataha mu mazu yabo ariko uyu munsi sitwirwaneho uno munsi hari imitwe ndetse y'ingabo y'abasirikari bambaye bakoresha uburyo bwose bushoboka batojwe ndetse bamwe bakomoka muri ya leta ya Kongo ese kuba ari uku ubivuga ati ni umutwe witwaje imbunde ariko ucungiye abaturage umutekano abo ngabo bagomba kwamaganwa cyangwa bagomba gushigikira ntabwo sinavuga ko bacungiye abaturage umutekano no naguhaye ingero zifatika zabo bitwa ko baje gucungira umutekano bamaze kwicira ubwabo so ibyo ngo ntibivuzwe bibaye gucinka amabere so niba witwa ngo waje gucungira umutekano ari bugenda ugabanya uri munsi ejo ugakuramo umwe wa muntu ntakeneye kuba sumubare w'abanyamurenge so wavuga ko uwo muntu yaje gucunga umutekano hari kubw'inyungu ku inyungu zabamwe wa mutwe uri hariya kubw'inyungu zabamwe ntabwo uri hariya kubw'inyungu z'abanyamurenge rien ivuga ngo ni ku nyungu zabamwe abo ngabo ushaka kuvuga bafite inyungu ni bande barahari twagiye tunabivuga kenshi
barimo bari abahoze muri ya leta ya Kabila barimo bazariasi ba Moise Nyarugabo bahora baspekira ibibazo bakabica ku ruhande aribo babayisiye biriya bibazo bya mutwe wiriya baci kibazo ku ruhande bagica ku ruhande kuko ntibemera ko aribo bashizeho uyu mutwe watwirwaneho wivyizina rya twirwaneho mu nyungu zabo ati bivyizina rya twirwaneho yes barabahabaye gushimuta izina izina ry'abaturage birwanagaho bararifashe baryemeka ko ku mutwe wabo bashizeho w'abasirikare w'umutwe wirwana uhongabanya umutekano uri hariya ku nyungu zabo kuko no munsi sinavuga ngo urinze umutekano ahubwo kurahongabanya umutekano no wambwira ko umutwe uri hariya uje kurinda abaturage ukaza kurwanira gukurasira gukora intambara mu baturage mu mihana wavuga ko bafite inyungu zo kurinda umutekano ubwo inyungu bafite bwo nizihe kuba twirwanira hariya Nyarugabo cyangwa se Azayasa bifite baranabyivugiye mu myaka yashize we yigere hariya mu minenga aravuga ngo inyuma harabaje kugaba intambara hano mwitegure intambara iraje so nkuvuga bari bafite ibyo bateganye mu nyungu zabo banyamurenge mutuality mu rwandiko rwanyu kuko twaze tubivuga ati muramagana mwivuye inyuma M23 ubutegetsi buhari mubona budafite kuvaho hakajaho ubundi buha abaturage bose cyangwa se gucungira abaturage bose umutekano ubutegetsi buvaho kazo ubwari buhari haroruzi ko buzavaho regime irazi kavaye gatambuka niriho izava hazo haje hindi ariko mu gihara habaye uno bwicanyi abanyamurenge bamaze kunyagwa amatungo yabo yose niko navuga gutyo bugize imyaka bwatangiye kuri iyo regime kubwira ya yuwahoze hari ubutegetsi imyaka 10 na so ubuyobozi buhari cyangwa umuyobozi uhagarariye leta ya Kongo taragira imyaka ingahe ku butegetsi ariko imyaka twari tumazeho yose izo mfu n'iryo tsembatsemba ryakorerwa abanyamurenge n'abandi so kuko ibitavuzwe ico gihe so kubera iki mwamagana imuventu wa mwivinyo ni kimwe n'indi mitwe yose ihagurukiye guhungabanya umutekano wa Kongomani yego kubera kuko usanga rimwe bayitirira rwose abakongomani ariko baje gusanga ni umutwe w'abanyamahanga rwose nubwo byumvikane ko harimo bamwe navuga ngo bafashwe nk'umutaka agakingirizo kwitwa ko ari umutwe w'abakongomani ariko siko biri iyo urebye n'ibiganiro kenshi biba byo bihuza ikibazo cy'umutwe uwo mutwe wa witwa ngo ni M23 so called M23 urira kubona abahagarariye sibo mu bibazo by'imishikirano n'ahandi usanga babihagarariye ni banyirawo aho ushaka kuvuga bahagarariye baje mu mishikirano nini ni leta y'abaturanyi leta y'u Rwanda yego M23 iravuga ati hariho akarengane ku mututsi muri Kongo karakorerwa genocide ndetse ubu nyine haduretse kubona mu Rwanda bavuga ati umututsi wo muri Kongo ararengana ahubwo ari kwicwa araribwa kandi koko nibyo turabibona ati bakeneye ubutabazi genocide ntikenewe mu karere kandi i genocide ikaba ikorwa n'abandi baravuga ko ikorwa n'abandi ikorwa n'abakoze genocide mu Rwanda bakambuka muri Congo bagakingezamo urwo n'urwitwazo iyo myumvire urwo n'urwitwazo n'urwitwazo se ntihari abantu b'abanyamurenge bakuwe mu bandi umusoda agakugwa mu bandi kubera ko ari umunyamurenge akicwa nabi akaribwa uko ibyo simbihakanye narayibonye karimo n'abavukanye ku mubiri ba bugufi bamwe babiguyemo muri ubwo buryo ariko iyo badramatize ikibazo ugasanga ngo M23 wangu iri ku nyungu zo guharanira agateka ku mututsi muri kiriya gihugu sibyo
ije kurengera umututsi genocide hari no sibyo none uremera konta genocide hari wa itewe na izamwe nande abari gupfa hariya muri nord na leta ya Kongo no nijyare ibyo bibazo koko wenda urugiye kunsubiza n'inyuma naguhaye ingero twebi wacu mu karere tuvuka iwacu murenge iyo redi tabara nabo bitwa ngo nabatusi ico cumvikana nabatusi bavuye ku mu gihugu cy'u Burundi bari bagambira iki gukura ubutegetsi bwiri ya leta parafelinga mu guferinga baja irwanda irwanda babafata baraba traininga babahimbaraga no bushobozi bwose nibo bari gukora ira genocide wacu abo uvuga ko yantandaro cyangwa se wa mugambi wo kurengera umututsi abo bafite yo baririmba ko umututsi ari gushira cyangwa ari gupfa kandi itwebi wacu mu karere tuvukamo abatwisha n'abadukorera iryo bara ni babatuse bakuza kuyihagarika nibande babatusi bamaze umunyamurenge bi serende tabara so barangiza ugoje kumva izindi mvugo ngo umututsi karapfa karishwa nande karitwa n'undi mututsi sizo nibyo biba no muri no mu gice cha cyanoro kivusanga bibi hari za masakre ziri kuba hariye ariko haja kumvikana muri masakre y'abatutsi abandi bashize iyo ni motifi y'ibyo bashaka kugira ngo bitiririre ya leta iriya leta ibuhabwe ishusho y'igisebo y'amakosa yuko iri mu mugambi w'ibibazo biri hehe zimfu ni nubwicanyi buri hariye kandi abayikora barahari iyo inventory iri mu ruhare rwo kwica abaturage bari hariya zo ntawo uwo bivuga ntabwo yabacinka amabere kimwe n'iri ya redi tabariri iwacu mu gace ka Sidikivu wo hakana ko yareta barugo ruhare rw'impfu za buri munsi zipfa no kwangaza abantu kwambura nibindi wo hakana ko ibyo bintu bitakozwe niyo leta bara ejo bundi ingabo z'urundi zikurikiye ya mitwe abantu baraharugurutse ngo ingabo z'urundi nuko ko arabuza umugambi wabifuza gura ute ko barabakavari ko barabakingira kibaba niba haja abantu uko baba bari kose uko bitwa kose rero numvise hariho bamwe muri twe ngo ingabo z'urundi ngo nabahutu aho baje kudukiza umwanzi w'abatutsi uje kutwica watumaze bo batutsi worejwe n'abandi batutsi so tuzafatwa hehe twereke tube bande so ibibazo rero ni ibibazo bizinzemo ipfundo rikomeye abantu bakwiye kwisobanurira bakikura mu kibazo ku bushake mu gihe batabishatse ingaruka ntabandi zizabaho niba ubwabo rero icyo kibazo kigomba gusubizwamo rwose abantu bakakirebera mu ndorerwamo igikwiye rwose urakoze reka tugane ku musozo w'ikiganiro cacu tumaze imyaka yose nkuko twayivuze irindwi umunyamurenge akorerwa genocide kubera iki ubunyine none hariho biri kuvugwa cyane bivugwa na leta z'abaturanyi bivugwa na bamwe muri twebwe cyangwa se bivugwa n'abanyamurenge ko ubunyine genocide aribwo igiye kuba igatumba ya kabiri kubera iki ubunyine byafashe iyo ntera cyane ni propaganda ayashwa ko mu byukuri impfu ziri kuba simbihakanye kandi n'abari kuzikora yani magambo benshi nibiba rwose uja gusanga si ya leta nubwo hari nibikorwa kurangare bw'iyo leta ariko kandi ibi byose uyu muriro watse ngaho ba imyigaragambyo abatutsi barashize abanyamurenge barashize ku nyungu z'abantu bamwe bifuza kuba kuri buri butaka wabumvise ni imvugo zimwe ziri mu kuba ku bihugu z'abaturanyi aka karere k'iburasirazuba bwa Kongo dore kahozi ari akabo bwari ubutaka bwa wumve ibijana n'izi mvugo
mwita ko ari ari guhagarika genocide hari ibindi byishye inyuma abashonje byitwara tuza wa munyamurenge wa ngo wapfuye ibibazo byawa n'ubukene bakitwaza bwa butaka urumva ni ibintu bizinze birimo ibintu byinshi uno munsi aba abashirwa imbere kumaso bakabakingira ikintu agakingirizo gukubereka wa muntu bavuye ngo genocide kirakorwa nabande d'abord ico kintu nico umuntu yibaza nabantu bagomba kwibaza kirakorwa nabande uyu munsi kuravuga ngo hari genocide ariko kwa n'abatutsi kubatutsi urakoze hari abantu bavuga ati ya twatubonye abaza kudufasha du zakifuzo mbiziveho zikukira benshi bakanavuga ati aba twatugize imana wenda aho bamwe baturanye bakaza kudufasha tugakoraho cyangwa se tugacamo kivu ikaba igihugu abifuza abaturanye bande nkaba urugero reka wenda tuvuge u Rwanda ruje rukavuga ati abatutsi ko turabona ko murengana kubera ko muhamuzira ko bavuga ko mutari abakongomani kandi muri abene igihugu none mureke tuze tubafashe cyangwa se Uganda cyangwa se Burundi ese uzawibaza kuba ingabo z'u Rwanda zitaragiye mu ngabo za East African zirinda umutekano muri kare ya karere k'Iburasirazuba zabaye parazare kuko mubizi none urumva bitoba byiza zakivuzi kukiye ko atero twabona umutekano yewe icyo mparanira nico nifuza ni umutekano w'abanyekongo abanyekongo hatabayeho ubwoko runaka umukongomani wese atavanguwe na mugenzi we nayo mahoro nkeneye niyo nsaba niyo nifuza ariko ibyo gucama igihugu ngo kugira ngo siyo nyungu rwose twizweze kubana mu mahoro Kongo ikagira umutekano abifuza ko ibice bicamo no gucikamo saba kongomani abifuza ko iyo kivici kwa mibice saba kongomani ni inyungu z'abaturanye ntago ari abakongomani so sinayo mahoro rwose uko niko kuri mpagazeho ntago ari abakongomani bifuza ko Kongo icikamo no so kwe dukeneye turasabira amahoro dukeneye amahoro niyo dusaba duhamagara niyo turira ariko abandi barifuza ibice bimwe ngo zabo zavuyeho zagabuwemo n'abakoloni ico gihe nibyo ni ibikiza bikaza ariyo ndandara yo kuza kurinda umutekano cyangwa se iyo genocide iririmbwa uno munsi so ibintu byose birimo inzinga ni ukuri kutaza kuvugwa amazina ariko njye nuko mbibona ni nako bihagazeho yego Africa Intelligence yasohoye amakuru cyangwa se raporo ivuga ati mahoro ifatikanya na twirwaneho ubwo twirwaneho ari umutwe uri muri Nord-Sud Kivu ariko bamwe nyine muri mahoro bakavuga ati abatabandi babikoze ni banyamurenge mitwari tubumwe cyangwa se ni bamwe babyobozi babanyamurenge mitwari tubumwe babashije kugira gutanga wenda aya makuru cyangwa se mu rwego rwo kugira ngo babashire hanze cyangwa se babasitake ibinyoma none se mbandi mwe wibwira yuko kiriya gihugu uko kiriho cyose ibihakorerwa ibibuze inzego z'umutekano zisuzuma zikamenya ibipfa n'ibikira so ndibaza ko ni mu rwego muzo kuri abantu bamwe bazabi bakunda guterera abandi bibazo kubera yuko babonye ibintu muri mu nzira abandi batayibonamo so hari abantu bifuza ko bazoza batera indirimba abandi bakire batigeze bamenya ngo igitero kiratangira ha kirangirira he no so siko bizahora ntabwo muzo kuri naje hariya ngo ndirimbo ntarepese no ifoko ngomba kwerekwa indirimbo iririmbwa urya yahimbwe muri uburyo kugeza aho ndirimba ntaza gukora iyo kosa so hari abantu rero babayeho muri ubwo buryo kwifuza yuko abuze umukumva ngo abandi ngo nabanze ubwoko nkaho
barufite uruhare rukomeye kugubwoko kurusha abandi. So ibibazo bya byo African nani waruvuze intelligence nabashinzwe umutekano wabo. So ibibazo byose bibera hariya bikaza bikaaffecta yaba ari umuntu kugite cyangwa ushira hamwe runaka. Zose biba bitatewe n'abanyamurenge mitwarite. Niba tuvuze ukuri bigahurirana n'ibibazo byagaragariye isi yose n'abandi bibaye twebwe tubifite mu ruhare nitwe banyirabyo. So n'ibinyoma byambaye busa. So ntabwo ari twe dushinzwe umutekano n'igenzura imipaka n'ibindi n'ibibera ku butaka bwa Congo. Hari inzego zishinzwe umutekano zitandukanye zaba ari za Congo n'iz'ibihugu mpuzamahanga. So bose bafite amaso areba bazi ibikorerwa hariya. So rero kubyiga kuri mutualite kinyoma cyambaye busa. Turahagarara ku kuri kwacu kw'ibyo tuvuga n'ibyo tubona. So kudutwerera izo mvugo nuko iteka n'ubundi bahora batwita ko turi abanzi babo. Abanzi b'ubwoko nk'aho ari bo bwoko bonyine nk'aho bafite amapursa y'ubwoko bw'abanyamurenge kurusha abandi. Nk'aba ariho bavuga abandi bakiba abandi bavuga ngo bakavuga ko ibyo bavuga bidakwiye. No siko bizahora, siko bizahora rwose. Umunyamurenge afite uruhare rumwe nk'urwa mugenzi we, urwese afite and ro absolute ihwanye n'iya mugenzi we. So ku buryo ushobora kubona ibintu ukabivuga uko nabibonye nawe ukavuga uko wabibonye n'undi akabivuga uko wabibonye. Ntibivuze ngo uwavuze uko wabonye nibidahwana n'uko abyifuza aba bahe mwanzi w'ubwoko. No buriwese abagenda ukoga ko ni ukuvuga ngo bashaka kudefanda interes zabo ku giti cyabo. Ariko turavuga uko tubona ibintu mu mazina yazo tubivuga uko tubizi. So ntitugendera mu kigari cy'uko bifuza cy'uko bashaka. No icyo duharanira ni amahoro y'umunyamurenge n'agateka k'abanyamurenge. Turavuga ibyo tubona mu shusho yazo ntabwo tugendera mu byo iyo mahoro ivuga ngo ubwo twavuze ibintu barangiza babitugarureho ngo nitwe turabarega dufitanye urubanza ruto. Ababavuze bazabakurikirana si twebwe. Urakoze, reka dusoze ikiganiro cyacu. Mahoro iravuga ati mwebwe mwaguzwe na leta ko murakora ku nyungu za leta mutitaye ku karengane k'umunyamurenge. Namwe ati mahoro ko murakorera inyungu z'abarwanya leta ya Kisegeti mutitaye ku nyungu z'abanyamurenge. Kumva aho ngaho harimo kwitana abamwa. Niki cyokorwa noneho kugira ngo mwebwe n'abagenzi banyu noneho muhurire hamwe muvuga ati tuvuga gutya kubera ko twatubona bino na bino namwe tubabitawe kubona ko twatubona bino na bino huko gw'ikino no kugira ngo twese twumvire ikibazo hamwe dushakira amahoro hamwe twese. Muvuze kuri ndibaza ko ikibazo cacu nk'abanyamurenge ndawutifuza amahoro ndawutifuza ingota yatuvaho. Ko rero wa wundi utifuza kw'ibyo bigerwaho taryame ntasinziri aracakora ni wo waduciyemo ni wo ureba ko hari umugambi wo gushyira hamwe. Niba twifuje ko tuganira twicara ejo arakora uko ashoboye kugira ngo anyure muri bamwe abereke ko atari ngombwa abereke ko hari ubuyobe. So nico kibazo dufite ariko umunyamurenge atahuye uwo mugambi w'umwanzi w'umunyamurenge twagira amahoro twabana n'andi moko y'abakongomani mu gihugu cacu. Kuko ta munyamurenge uzaba muri Congo wenyine hatariho andi moko ntibishoboka. Abanyamurenge n'abakongomani bakwiye kubana amahoro kimwe n'abandi bakongomani. So rero utifuza ko umunyamurenge abana n'abandi mu mahoro niwe uducamo niwe utugiramo ibice ugasanga none n'ababanyamurenge babayemo ibice kugira ngo bagire babonemo aba badefanda za nyungu zabo zituma ibibazo biri kuba mu karere k'iwacu bihoraho. So rero turifuza twaranabyanditse rwose mu nyandiko y'ubushize twifuza ko abanyamurenge bose ibibazo tuzicarira ariko hari abifuza hari abatifuza ko twicara
harabatifuza ko abantu baje inama bifuza ko cyemezo gifatwa gusa n'abantu bamwe harabavuga ko namwe mudashaka ko muhura no ubushize mahoro yabandikiye urwanda kiravuga ati ikeneye ko muhura mukaganira icyo ni kinyoma muranga muravuga ati uburyo mwanditse mu rwanda ko tabwo none se amakosa administrative ntabwo avuze yuko habaha yo kwanga kuganira ntabwo twigeze na rimwe abantu banga kugira ute kuganira n'abanyamurenge na rimwe ariko fort irashobora kugira niba bakubwiye ngo gerageza urebe uhambaye nabi bavuze ko ubaye mubi no so ibiganiro birakenewe uburyo bikorwamo ni mu buryo bw'ubwumvikane kufatanye mahoro ntabwiyoboye abanyamurenge iyoboye ishyirahamwe ryabo so niba bifuza ko abantu baganira twese turahari tutegura uburyo bwakurikizwa mu buryo bw'ubahane abantu baganire none se mwebwe mwakoze iki kugira ngo ibo ko bagerageje ubwo bushake reka tubivuge gutyo bagerageza ubwo bushake bwo kubandikira mvuga ati mwebwe mwakoze uruhe ruhari rwo kugira ngo muhure muganire mbere yuko haba ubwo buryo habayeho ubusabe ndetse n'uburyo bw'ubufatanye bwo gusaba yuko habaho n'izindi nzego zihuza ba bantu kuganira zihuza yaba ari mahoro na mituweli kuganira mwagiye mubyumva inzego z'abapasiteri waza gusanga ugasanga nabo hari ubufatanye bwi n'iryo shyirahamwe ry'amahoro hano warabibonye ko ndavuga ibyakure hano dutuye muri uyu mujyi wa hano inshuro itari imwe zibiri twabigaragije kangahe inshuro zitari imwe zitari zibiri twicaye kangahe ariko hari abantu batifuza ko abantu babana amahoro bifuza uko ibyo bifuza bikorwa ariko biba ni ukuvuga ngo nta mpinduka abantu bose twese turi kurwara musomo kuri même pied d'égalité yuko twese turi abanyamurenge so tufite uruhare mu gukemura ibibazo by'abanyamurenge twese kimwe nta uri hejuru y'undi nta n'uri hasi y'undi twese turi kurwara rumwe sero abifuza abumva ko igete iteka ko bari kurugera urutu rw'abandi nibo batifuza ko ibibazo bikemuka kuko bifuza gukandamiza abandi mu bibazo mu karengane mu bibazo bibera iwacu mu fasha n'ibindi abo iteka nibo bifuza yuko akarengane gahoraho bamwe bakandamizwa bamwe bitwe itsina gufi abandi batoneshwa siko bimeze nyamurenge twese tubanye kandi turifuza yuko twese ibibazo biri iwacu tubigira mu ruhare mu kubikemura mu kubana amahoro no kubana n'abandi bakongomana amahoro icyo ni icyifuzo cacu nk'abanyamurenge mutuality ndetse n'umunyamurenge muri rusange uretse rwose tutanagarukiye ku mbago za mutuality turifuza kubana twese amahoro ariko abandi ntibabyifuza ntibifuza n'ibyo biganiro ntibifuza yuko urwo ruhare n'iyo meza yicarwaho na bamwe uko niko kuri kandi byagiye hari ingero nyinshi zagiye zibaho rwose yuko izo bintu bidakeneye batabyifuza so akaro rero kose turifuza ko umunyamurenge abana n'undi amahoro nibwo nabira ibibazo biri iwacu bizabonerwa umuti mu umunyamurenge wese ari yumva ibintu kimwe na mugenzi we cyangwa se ari hamwe so igihe rero wumva ko ari utoneshwe cyangwa se ufite pulsa nyinshi mu bibazo cyangwa mu kubikemura kurusha undi iteka ibibazo tuzokomeza kubizengurukamo ibiye kazengere ridashira so nuko nibaza muvandimwe munyamakuru nasubiza kuri icyo kibazo wari ubajije urakoze cyane reka dusoze ikiganiro cyacu tugushimira ariko mbere ko dusoza abanyamurenge mituality murateganya iki niki kiri kumeza ubu nyine nyuma y'icyo kibazo unagira icyo ubwira abadukurikiye dusoze ikiganiro mu by'ukuri turacaca babajwe cyane n'akarengane n'ibibazo biri kuba ku bwoko bwacu tubabaranye n'abanyamurenge tubabaranye n'ubwoko ku bibazo biri kubaho ku bwoko no ku gihugu cyacu ntabwo tugarukiye rwose ku banyamurenge gusa ni igihugu cyacu cyatewe giterwa n'abanzi
biterwa ni na ni imitwe itandukanye kugira ngo umunyamurenge nawe kimwe mu moko y'abakongomane agirwe izo ngaruka so rero katwe abanyamurenge mitwariti turababaye kuri izo bibazo biba kandi turifuza ko abanyamurenge batekana bagira amahoro kimwe n'andi moko ari muri kiragi gucacu so rero uruhare rwacu rero turateganya turacaharanira mu byukuri kuvuganira umunyamurenge turacaharanira ku munyamurenge abumwe na mugenzi we turacaharanira ku munyamurenge abumwe n'undi mukongomani wese rero ibyo biri kumeza turanabihagurukiye tubiraje inshinga mu byukuri kubona bene wacu badatuye mu karere kabo abandi babaye impunzi niki ibyo zose tubabajwe nabyo rero mu bituraje inshinga ubuvugizi kugira ngo abo bantu bacu bave mu makamba atandukanye yaho bakuriye mu turere twabo kugira ngo basubizwe mu byabo baturane n'abandi bagira amahoro kuko nabo bayifuza so rero kaba nanone mpagamagarira ubwoko bwa Nyamurenge muri rusange kugira ngo twongere twisubiremo twirebe dusubire dusenyere ku mugozi umwe ibibazo si by'umuntu umwe n'iby'ubwoko biratureba nta uzagira ingaruka kuri ibibazo ngundi yishime reka da ibibazo bizaba kuri mugenzi wawe bizambabaza kandi nibimbaho nawe bizakubabaza umunyamurenge wese akwiye kureba ikibazo cha mugenzi we kiciwe tugafatikanya kugira ngo uru ruhare rwo gushaka umuti w'ibibazo turugereho tuve muri ibibazo tubyikuyemo tubigize mu ruhare tudateze kubandi tubifite mu ruhare rwambere kugira ngo twikure muri iki kibazo hari mu bushake bwacu so ndibaza ko muzukuri nabambashimiye cyane umunyamakuru kudutumira kandi izera ko uyu numusanzu wacu uko tubona ibi bibazo kandi twifuza no kunabivamo muzukuri ntabwo twifuze ko bizahora gutya kandi tanguri dahita turabyizera ko ibintu bizarangira kuko ntabwo twabirazwe yego nabambashimiye cyane murakoze bavandimwe rero mutwemerere dusoreza ikiganiro cyacu hano tubonane mu kiganiro cyacu cy'ubutaha rero tukaba tugushimiye Perezida kuba witabuze Mwira TV turabize umwanya ibigoranye ariko kuba mwatwitabuze tukaba tubashimiye rero twosoza ikiganiro niba ndakindi yego mbaye mbashimiye cyane n'ikindi gihe rwose muzifuza gutumira turahari tuzaza gusangira kwifatanya mu bitekerezo bitandukanye murakoze kandi murakarama murakoze cyane rero nshuti bavandimwe tubonane mu biganiro byacu by'ubutaha tugira amahoro bye bye Ni muhira TV gihari ibyo ni izi nindi nteruro iziyongera kuri CV ndumukongo mani murenge kumutima dashaka mani ibyo bona sibyo gukina